Munsi ababyeyi babaherekeje ndabasuhuje Yesu Kristo akuzwe. Mbere ndabanza nshimire ubuyobozi bwa Rwanda bwadutumiye kuza kwifatanya muri ibi birori. Mu by'ukuri ni ibyishimo kuri twe no ku bandi bose batubanjirije kuba kaminuza yacu igize graduation kandi ikaba igikomeye no gutanga uburere bwiza. Reka ndase ku ntego rero. Nitwa Twizerimana Darius, nkaba narize muri CUR intake ya gatatu 2012-2016, nkaba naranayoboye umuryango mu gihe nigaga muri CUR 2013-2015. Rero hamwe n'ubuyobozi bwa kaminuza twicaye hasi dutekereza ku kintu gishobora gutuma yarushaho gukomeza gutera imbere. Ishyizeho umuryango ishuri bayirangijemo ukaza na kaminuza uza n'abanyeshuri bakiyigamo byatanga umusaruro mwiza kandi twifuza. Ubwo twahise dutangira uyu mushinga birangira angiriye icyizere ubu ni njye uhagarariye mu gihe hatarabaho kutangiza ku mugara. Uyu muryango rero ufite zose zifitiye kaminuza abanyeshuri natwe muri rusange, harimo guteza imbere kaminuza mu buryo ubwo ari bwo bwose, haba ubw'iterambere, haba mu bitekerezo, haba no kuyimenyekanisha ariho hose tubashije kugira. Kunoza communication hagati ya alumni, hakabamo guteza imbere amasomo n'ubumenyi bw'abanyamuryango bawo ndetse n'abayobozi ba kaminuza. Ambe barangije muri CUR ku bw'inyungu n'iterambere mu bahiga ubu ngubu, harimo guhuriza hamwe abanyeshuri ba kera n'abubu na kaminuza kugira ngo basange ibonye bwabo, hakaza na none guhuriza CUR alumni CUR ndetse na kaminuza yose muri rusange mu iterambere ry'igihugu cyacu, cyane cyane aho kaminuza yacu iherereye. Maze kuvuga haruguru rero zagerwaho mu gihe tuzaba tumaze gufungura uyu muryango ku mugaragaro, kuko hari byinshi nk'uko mubizi nk'uyubeho ntago ugomba kubaho amategeko. Ni muri urwo rwego rero constitution warayirangije ubirahari. Ikindi turimo turakusanya rero amanimero y'amatelefone kugira ngo dukreye urubuga abanyeshuri bize muri CUR ku buryo twaza yatubona uburyo tubageraho mu buryo bworoshye, tunanyuzaho gahunda y'ibikorwa wateguye. Ikindi turi gutegura gahunda y'ibikorwa plan bya CUR RY'IGITANGAZAMAKURU. Nubwo ariko tutaratangira ku mugaragaro, ntibujijwe ko hari ibikorwa bimwe na bimwe duhuriramo n'abanyeshuri ba CUR nk'ibikorwa by'imikino, umuganda n'ibindi. Tubizeza ko bitaranozwa bizamo imbaraga uzalonshingira uyu muryango ku mugaragaro. Sinagenda rero ntagize icyo mbwira abanyeshuri barangije uyu munsi,
turabishimiye kuri mwe no kuri twe kandi murakaza neza mu muryango mugari muri kaminuza kuri bamwe uyu intangiriro y'ubuzima bwa hanze y'ishuri kubandi ni ubuzima bari basanzwe babamo mwarigishijwe kaminuza gatolika y'u Rwanda turayizera mu gutanga ubumenyi yakoze ibishoboka none ubu gihe cyanyu rero cyo kugira ngo mugaragaze icyo muri kaminuza ubu rero bwanyu bugiye mu maboko yanyu ndetse n'ahazaza hanyu hagiye mu maboko yanyu bwe bwo gutanga umusaruro w'ibyo mumaze gukura muri iyi kaminuza yacu bajya bavuga ngo network is power imbaraga yo network ntimwihebe ngo mugiye hanze turahari muni iri hose turahari usanga haba mu nzego za leta barimo benshi haba mu bya leta haba mu bikorera meza mirimo turahari nta na hamwe bazadusanga ari nayo mpamvu nababwira network is there but to use it there is enough who said that if you want to go fast go alone but if you want to go far by the same spirit bishaye kuvuga ngo nda wenyine ariko niba ushaka kugendana n'abandi mufite impumume vision imwe kandi twese nta kindi dukeneye ni iterambere yacu ry'igihugu n'iby'isi yose muri rusange ari nabwo duhita dusubira inyuma tukareba wa mu kinyarwanda uvuga ngo ababiri bishumwe kandi yihuse yabyaye ibihumye rero uwo mugani tugendereho together we can anyu rero barangije ku bwanyu kandi tuzendana rugendo tuzaba duhari igihe cyose muzadukenera ntuzatindikanye kuduhamagara mu gihe cyose uzaba udukeneye saba gukomeza gukorera hamwe kandi tubahaye ikaze mu muryango mugari w'abanyeshuri bize muri CUR ubuyobozi bwa kaminuza gatolika y'u Rwanda idahwema kandi natwe turabizeza umusaruro uzava muri uyu muryango kandi basaba kuko tuba hafi kuko nidutahiriza umugozi umwe nta kizatunanira nshimire nanone ihuriro ry'abanyeshuri bo muri CUR ariyo kurusu kubikorwa bakora bituma kaminuza yacu imenyekana ndetse bigatanga bereye congratulations and welcome murakoze mu byiza murakoze cyane umuyobozi